bisaba kwanyura gusa ubundi ukibonera ibyiza utasanga handi aho ni muri bijuterie car ikintu cyose wifuza kijyanye n'umurimbo kubereye n'ahandi wagisanga hari impeta nziza z'ubwoko bwose kandi zikubereye banakora medaille ya chenete yawe uko ubyifuza amaherena meza dori zo chenete we muri bijuterie car bagukorera kandi bagasana ibyawe byose bikozwe kuri komande bijuterie car ni uzasanga amasaha meza abagabo n'abagore ukaburi uhitamo kubera ubwiza bwayo bijuterie car hari parfum nziza z'abagabo n'iz'abagore ku giciro cyiza ndakurahe ntacyo uzatura na pe muri bijuterie car ni uzasanga amasakoshi meza y'abagore n'ay'abakobwa nta yindi ntumwa adresse niyo Yereneza. Yewe. Hano ni kuri Tekino Market Printing House. Yego. Twagira tumenyeshe ko komande zanyu mwaduhaye zabonetse. Ngo byabonetse? Yego. Ibitabo igihumbi ngo byabonetse? Buranshuri igihumbi nazo zabonetse? Yego nazo zarangiye. Purafijane zabonetse? Bana icumi nazo zabonetse? Yego nazo zarangiye. Amatishati ibihumbi bitatu ari branded nayo yabonetse? Yego twabisoje. Ko byihuse? Yego. Aho twe niho dutandukaniye n'abandi. Dufite amamashini menshi y'ikoranabuhanga akora ibintu byinshi cyane mu gihe gito kugira ngo abakiriya bacu tubahe serivisi nziza. Muri Tekino Market, we print for you. Umva, Tekino Market muri abambere, reka nze mbifate. Wanaduhamagara kuri 0788 15 88 00. Umuturanyi. Nuko nakubwiraga rero ukizwa siba ziba erega nta nisoni mwakoze inama hano nani kwa kuno umuntu abavuga ngo turebe amagambo mwari muvuga hano yose ako we ako abakozi mwabaye mwabaye nawe ujejo nawe wejo koko ako usuko nta nisoni munagira nta nubwo munireba warangiza mukavuga mavi nta soni Nawe usa gutya uje ejo bundi tangiye kujya wegereranya ejo ndinakumvisha uko kujyanya na mukuru wanjye Hanisoni ako mujya munireba waje wireba ukabona kuvuga ko ufite umunwa muninira ndavuze ngo va hano kogas nanjye nje nshishwa hano nawe ndi kubwira ngo ugende ako mavi wuzura mu mutwe cyari buro ridafunze Să vă dihera. Vă cu YouTube, bre, vă cu evident. Oia. Nu, nu. Tu mă rândi ce îngani. Cu tagu corect. Nu să ce mi-i tocai. Nu ce mi-i tocai, are cu nani din licor. Go. Va cu nu mi-ai cu nona. Va vai eu. Va Sinde kuba njyewe hari undi uri kubona hano umeze guteze meze sawa ngenda rwagenze neza rwagenze neza ndetse cyane ko nari nishimye ndabona ntacyo ubaye da biragaragara no ku maso nari ntacyo ubaye Mafi guzura mu mutwe ko ari byo ndi kukubaza. Ubwonko bwanjye bwose burateranyije nta kibazo bufite. Ako mavi. Mavi kandi nzakwiyereka rimwe.
mu bantu ugomba kwirinda hano muri no rugo ndimo kuko nzakwereka ukuntu nsa njyewe nta nisoni nkaho ucyakaba imyaka umaze hano ubanye na Ben kuki utamuvuga neza nako nako namuvuze na girlfriend we nako namuvuze na ahubwo umugore we navuze yuko nta kintu yamupimiye kandi ni n'ukuri umva muri make nanimo kuganira kandi urabizerega uvuze ko nyirugo yapfuye ziba nta nisoni kiracyana avuga ushinzwe ikihano muri no rugo ushinzwe igipango ushinzwe ko murashaka kugutuma ikintu ku muhanda ntabwo ushinzwe ibintu byo kubera mu nzu no mu buriri bw'abantu wowe washakanye na buzima mvu bashakanye uzimavu bakundanye wajyure ibikureba mavi cyakareba ibya famiye yawe wenda ko nabyo bitoroshye urage kureba iby'abandi gute kamuhera mushyano kujejwa bw'abarinzi ngo n'umuntu yigeza akeka ko waba uri hafi ku buryo yatwumva none se wajye ni ngombwa ko umuntu akumviriza cyangwa akumva wajye uvuga ibintu we bikureba ubona ko ari ikintu byagufasha urage kuvuga Ben na Brenda byagufasha iki wowe birakongereza umushahara birakugaburira biragwikimavi biratuma ubyi wankabandi bahungu utangiye wenda kurengera ziba nzongere mavi nzongere numva n'umuntu tanumwe none ikintu mugomba gukura mu kanwa mukuru wanjye mu murebe mwirebe umuntu barimo no gutera blague nako umuntu wakomeje yarita yego telefone yawe yabaye iki ndi muzima njyewe ariko nasi kutanavuze umuntu amenye nimba ari ikibazo cyabaye ahubwo ugakuraho telefone nari mpangayitse pe ubusa wahangayikishwaga n'iki mu by'ukuri kungana uku nguku n'imyaka mfite n'iyi ndeshyo yanjye ikintu kiba cyaguhangayikishe ni iki si kuri kuvuga nabi ntabwo ndi kuvuga nabi kukubwiza ukuri ariko mubaze uko umeze kubera ko mvaga nyine mfite ibyumviro byo kutameze neza mva rero nkubwire si byo n'ubundi uko nagiye niko ngarutse kandi ndashaka ko tugera ku mwanzuro w'ikibazo cyanjye nawe pe si byo ishyira ikibazo ngewe icyo nkeneye ntabwo ari utwo tugambo twiza umbwira no kunkuramo inkweto icyo nkeneye ni uko umpa uburenganzira bwanjye nk'umugabo nkafata ibyemezo cyangwa se ukameza amafaranga yanjye ukandika nkaba mu mahoro nawe ukaba mu mahoro nshaka kuba umugabo mu rugo rwanjye ntabwo nshaka kuba yanganzwa ubwira ngo canga canga kumbaza waraye he wageze gute wageze gute ibyo ngibyo byose igihe cyose ntafite ubwo burenganzira mu rugo nzarara handi inshuro igihumbi n'igihumbi n'igihumbi kubera ko ahasimpa abonera amahoro Mwaneze kutina unga. Bisa uwo wavuze kugiye kwishyura ko bakomeje kumpamagara banyishyuza. Ntabwo wabishyuye byagenze gute? Ariko se ukaba abantu banyishyuza ubundi nta nimero yanjye bazi bajya kuguhamagara bagushakaho iki kandi telefone yawe itari iriho
cuko nagiye kubishyura nkababura tamo kugenda ako mane katugo ahindutse koko watsa amafaranga uvuga kugiye kwishyura none bakomeje kunyamagara banesha umutwe ngo uko mutishyura bimeze bite ntazi niyo biva niyo bijya umva tari mikibazo gikomeye byagenze byose uzi ko umuntu apanga ikintu ashaka no kuva muri icyo kibazo avuga ati ubuko nakosotse nakwishyura deni ry'abandi waba uteganya kuryishyura waba ugiye kumuhamagara ngo umwishyure ubwo ngubwo urabizi muri iki gihe abateka mutwe babaye benshi abantu baraza banyiba amafaranga hafi no kunyica ariko ngira imana mbaho urumva amafaranga barayiba yose amafaranga barayakwiye kandi ibyo byose ni imikasiro n'ibyo bintu bo wantongereye ngo ntacyo ari bumarire ngo ibiki byose ugatuma abajura bantega bakayanyaga ngo byose ni nge ubishyizeho shiri n'ukuri imana yaremye abagore iragahora isigizwa imitima yawe urayihorana n'ukuri ibaye ubwiza ibaha n'igikundiro ibaha n'ikibuga abagabo bakiniramo bakaba bashya urabona ukuntu wasirimuye n'ukuri nanjye sigaye ndi mwiza ndanagenda nkumva ndakandagira nkumva ndahamye ariko ntagifite umugore yewe narengiye nari narangiye nabantu nyine umuntu aba agomba kugira umufasha ndagukunda uzi ko nasubiye kuba mushya nsubira kuba umwana muto nsubira kumva mfite urukundo mfite kandi ndafite kuva nk'ufite koma kwanza siko mujya muvuga bato mushima ariko wabanje kwipfusha ubusa ariko ziwe umbwira ngo mama ngo ibiki ngo aravuga byararangije ni ukuri naze kugukorera hano ngo atagire ubundeba ariko tubonye tumeze gutya abone ko turi twe ni ukuri turi n'abasirimu kandi kuko umuhungu wawe ariko yagiye biri seri nabyumvise nawe nawa mucuti we wundi wikirana nkawe ngewe reka nkubwize ukuri yari uburangare bwawe nta burangare ngewe mfite nta mahoro ufite ngewe kwanza reka nkubwire amafaranga wampaye kwishyura ibihumbi magana ane byose bikaba bigiye meza hasigaye ngewe mbyimanagingire uze ninyaguhayo urayamarana kangahe ndayagumisha iyo urayabika neza mwese cyeka niba washiguza telefone ushobora gutwara password ayandi se bayatwaye gute gato ibintu se kamuzagarukira waretse ngewe rwose ndashaka amahoro y'umutima pe ndashaka amahoro y'umutima ntushobora kubyumva nk'ubungubu ahantu narindi nari nishimye nibwo byantwaye amafaranga ngo ngo iki iyo wabimbwiye ariko yanzanye ibintu by'ubushashwa hari ibintu mba numva ntashaka no kukubwira ese urumva nta kibazo biguteye ko yagiye rega uriya muhungu agira n'imvugo mbiriya mu nshuti ya temese ni nkawe kweri njya n'imvugo mbi yababwira ibintu wanyibutse ariko ntubishiri n'uriya n'urabyumva reka wenda nabivuga ibikize ngo mwarakundanye ngo mwaramubwiye ngo biramaze ngo ugiciye inkondo se ugicundamo genda ndagukunda ni ukuri pe ngo se umugani wa buce ushatse gusobanura ngo wenda ngo mwaba mwarabonanye ngo mwaba mwarakinnye ngo mwaba mwariganye sinzi ibintu byinshi yambwiraga ndamubwira ngo uramaze ntabwo byanandakaza ariko sindi kuvuga ibya sumani ni igikuri kuvuga ku muhungu wawe nyine yagiye nyine niwe yabimbwiye nzanira n'ibyo byose ni igikuri ibintu nk'ibyo ubu ndarabivuga ariko ngewe rero kuba temisi yagiye nta kintu bitwaye
kubera ko Temisa kiri hano ubuse yatumaga ntisanzura ariko buri ntagiye se kugera ukuzana rwaserera mu ngo z'abandi kwa muramu we kuki bitwaye umva biragitwaye bya ni ikigo rwose no kubimenyereka kari musaza we Sora cum am obișnuit, n-ar jaluând. Şampa barea mea e nici cea, nu mama nici toți mâini nu pot tânia. Sigur nu e bine, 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 Yes, we. It's a good thing. Ibibazo ni wabyizanye. Ndiko kubwira iki? Icye kibazo. Icye kibazo. None se Ben yagiye kubera iki? Se giye kubera wowe. Giye kubera njyewe. Oya ninge. Giye kubera njyewe. Ni cye kibazo se ubundi uri kuvuga ubwo ubwo cyaba cyarateye ko yagenda na kubyo nanamuhamagara ntanyita. Garuke, nu, utakirimo, unihi. Uzanye
ugira ubusaza nagaruka kugira ngo nirangize amafaranga yanjye nangarure telefone yanjye. Akuzi ko numva watangiye kunshanganyikije. Fosina se yagiye ate yagiye ryari. Yabyutse mu gitondo mbona ari kuzinga imyenda yiwe, ngiye kuramba nagiye asohotse ahetse igikapu arangira ngo aragiye. Ubwo si ibyo bintu madamu aravuze? Ahubwo njye nizi nisinzira imbana gusezera yagiye ababwiye, yambwiye ngo yababwiye ariko simbizi nyine. Mbabarira uceceke kabisa cyangwa se wowe usohoke igipangu wigendere. Ugaruka utakimeze gute? Ubu ni umugabo ufite ibyanwa rero nk'uruhinja. Neza bose niba wowe Fosina yaba agiye gusora iwabo azagaruka. Uravuze ngo ceceke. Akuzi ko ntarinze kuri igicucu bingana uko. Siko najya nkubona nkajya ngo uri umuntu w'umugabo vrema. Nose ubundi wenda wituka gutyo ibyaba byose n'ibyaba. Mbabarira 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 ibyo bintu narabihaze urubimbira kandi nawe rwose si wowe wa mbere ubimbwiye. Mbabarira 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 cyane urumva. Kandi nanone iyo aza kuba adafite yagiye sha ya ubuse yari kuba ari kumbwira yuko atari kwitaba gute izi saa wundi akabaye ari na hano cyangwa sinakabaye impangayitse gutya sha byihorere buriya afite aho yagiye bamufashe neza ungende umwanda ari kureba telefone yanjye akumva yanayimena. Aha bene n'umwana mwiza ibyo mbabarira cyane mva buriya yibereye mu mahabaradi mbabarira cyane si ubwo kutangiye gutekerezana nabi bene urabisikiye mico atayijyamo. Oya none se wambwira ko ari he yahunze ibibazo abana nabyo gusumva nkubwire abana nabyo ibyo bibazo wowe uvuga narabihaze naranabirambiye ahubwo nongeye no kubimbwira biri nanjye aho bigeze bitangiye no kuntera isesere nongere rwose ahubwo mva nkwibwira niba umugabo dusize ntitwibaze turana dukora iki waretse tukitahira tukigira mu rugo dore ko twasize n'ibintu tubigabye nk'abamugane tutazanasubira twadusubiyeyo tukajya gusamuse be icumbi turaguma hano mu rugo twakaye turi hano kubera beni ntawuhari turi hano dukora iki ku buki ubusaka kanya bagiye ko twasezeranyira ntarinze ukuri umuntu w'umugabo uri seriye naho ubundi uri ikiginga kiraho se bose yagiye nibura mumuhaye uruhushya azagaruka ibyo ntabyo narinze niba yanagiye nje biranantunguye nta nubwo ndi no kubyumva ariko niba yagiye azagaruka nuze Fonsina ko nta kintu mfuye nawe ikimubaje ni amafaranga yanjye gusa yagiye atwaye niba yajyanye Fonsina ntago ari umujura amafaranga bazayagarura rwose nuze basi bose nimba hari amafaranga mwari murimo Fonsina basi warebye ukuntu kuraha yanjye ukaza kuyaha amafaranga nari murimo se Fonsina yari umukozi hano Fonsina yari umukozi hano Rufonsine yabaga hano nk'umwana mu rugo ntabwo Rufonsine yari umukoza nazigo bose ubwo Rufonsine yifashe arabyuka zinga imyenda harangije aheka igikapu arasohoka igipangu aragenda koko atababwiye ahubwo njye nakagombye kuba ari wowe ndi kubibaza kubera ko yagiye navuye hano nari mpari ntabwo nari nagiye nyine ngewe ukuntu byagenze nge ntabyutse maze kubona ari kuzinga imyenda ndamuha Serufosina ko mbona uzinze imyenda ugiye arambwira ngo aragiye ngo agiye iwawe ngo nanubwo azanagaruka ntambwiye Serufosina nibura navuganye na bosi cyangwa avuganye na mabuja ngo yego ngo navuganye nawe yangije ahubwo niki cyatumye agenda numpamagare ngo nambwire ibyo se bivuze iki sha rwose ndaguma hano kumwasezera ndahaguma unabyumve neza cyane rwose nta muntu nkwiriye no kujya twakaba dufite agaciro nyine ubaye uri umugore we ariko ubu ntabwo sinzi icyo uri cyo tu rero mu gihe utazi icyo ndi cyo ntugire ngo mfite impamvu zanjye bwite nabikubwiye nongere nanabigusubiriremo inshuro ya nyuma kandi ku buryo utazongera kubimbaza mfite impamvu zanjye bwite zituma ntabikora kandi rega no kutabikora n'ubushake bwanjye wazi ko sari icyo kibazo mfite n'ubushake bwanjye pe n'ubushake bwanjye kuba ntabikora nta yindi mpamvu ikindi kandi ibiri hagati yanjye nawe si ngombwa kuhita ubimenya kano kanya ntongeye gutekereza ko iyo ari nayo mpamvu ituma rwose bigira aha cyangwa bikagenda gutyo turara dutongana iki n'iki oya hari indi mpamvu wowe udakwiriye guhita umenya kano kanya nyakuse iyo mpamvu ni iyo mpamvu ituma kandi maze kukubwira ko ariko se uragira ngo bigende gute
Niki nyarwanda tumva niki? Uziko ndi muri umunawe cyane. Yego rero bimenye ntago nyikubwiye. Ntago nyikubwiye. Gumana bre, gumana. Gumana. Umva aho bigeze uri kunera stress pe nezo. Niko gutera stress. Nizo stress taragabanuka. Okay, sawa. Baba, ubwo ubwo nawe umpamagare wumve ko. Ntabwo mama. Ubundi ntacyo wamfashaga. Nise bose ngenda bizi ngiye ko namubajije akanga kubimbwira akambwira ngo agiye gusura iwabo ngazagaho nyine. None ibaze yuko gye nasohotse ngiye mu gikari ngiye ngarutse nsanga Rufosina ntawe ugihari muhamagaye ndamubura nikubise mu cyumba Rufosina ndamubura nzenguruka mu gipango hose nsanga Protaye irarangaye ndebye igikapu cye nsanga ntagihari nsanga nyine yagiye siwe eh karame boss ndakwirukanye Hoya boss ntago wanyirukana n'ukuri ndakwirukanye pe Hoya hoya boss hoya n'ukuri ntago wanyirukana pe ndakwinginze ntago wanyirukana ubwo se boss wanyirukana gute koko kandi ngiye nkora akazi kanje none ndo ndabibonye ko ihene mbi koko nawe zirika yenziza Waje mbono uri muzima none ndabona warabaye ikintu ntazi ubwoko bwacyo. Nese boss, uri ako Rufonsina kari umuntu mukuru, urana nari kumuzirika nk'imbwa koko. Okay. Rero uhereye none aha. Ubu none hatuvugana. Akazi kayo kagiye kubaka igipango gusa. Nubundi Rufonsina akoraga akazi ko mu nzu, agateka gakora ibiki byose wabaga ku gipango, guma ku gipango. Ngiye gushaka abandi bakozi bagomba gusimbura Rufonsina. Asuka bosi ko nayaga njye mu gikoni n'ikindi twogire dusubirane unanyumve neza uretse gufungura imodoka isohoka cyangwa yinjira ukaba wafungurira umushyitsi uje wanjye nta kandi kazi nta n'irindi jambo rigomba kukuva mu kanwa n'ibiryo uzajya wicaraho ngaho utegereze igihe bikugereraho Gato, dushaka kumenya uvuye. Ntabwo uri kunyumva kundeba gutyo. Gato, igikuru nuko ntashye. Igikuru nuko utashye, nyine uvuye hehe? Kari ibyo nshaka kumenya. Ntabwo uri uwundi kubaza. Kuzura aho uvuye urahashakira iki? Ndashaka kuhamenya. Uvuye hehe? Byose nari ngiye kureba umuntu w'inshuti yanjye. Imvuye ahangaha ngiye kwishyura umuntu hanyuma bajura bakantega bakanyiba. Hanyuma ibyo bibazo aho birangiriye si bwo ntashye. Yego bwira Mariya mungani w'abanyarwanda. Umwana w'umukobwa yovuga akavuga ngo umuntu wahiye mu kanwa. Yeye. Mbonyiranshinzi jewe simbonyishinzi jewe mvuze ko mpuye na bucura bwa satani umukobwa afite umushagira ngo ni nkuko irariye amahuri none uyu nyina n'umwana w'umukobwa yavuga akavuga ngo umuntu uhaye isha mu kanwa ko aravuga ukagira ngo ni umuriro ugiye kugutakaraho ariko aka kavuga akajya hano ntabwo nzasuzugurwa n'umugore none w'umugore w'igice utararaba n'umugore agakobwa wagira ngo ni ikote ryanjye ikijinge ngo ikijinge urata afite ka 35 Mirongo itatu n'itanu afite nka 40 yaragwingiye afite nk'imyaka 5 ku rubaraza ba bakobwa babayeho nabi none ngo umukobwa w'imyaka 45 ngo azasuzugure njewe n'aya yanje n'ubwiza bwaje
reka nkubwire mavi turabona ko urimo uruvuga ngo nti wosuza ubwongo kwigendera aha kaja nanje no kwigendera kwakankoka kuravuga gute karanaga koga ikijinge nyagifutagira nubwenge none umukoga ugenda akabipigima ukagira ngo ndi mufuka batsindagiye mamawe none ikintu kimabaje nuko arimo kuvuga akavuga ngo nayo mavi dese ngi wabo okay ibi nibiki uvuye he uvuye he ibi nibiki ako uzabeshya kugeza ryari eh ako mana yanjye munasono ufite nta sono ufite zo gukomeza umbeshya ibi nindi bikoherereje ubwo rero wari uziko nazabimenya ibyo burimo byose imana ibikureba uba wagiye mu bagore mu ndaya mu mayoga mu maraha warangiza ukabeshya ngo bakwibye ndahangaha ndi gukumbagurika n'inda yawe nta soni ufite ariko gato wiyibagije ahantu nagukuye urahibagiwe aka kanya wirirwa ubunga ku muhanda ngo nawe mavi umuntu w'umugore yakuba ku muntu nkawe w'umusore ngo nawe mavi ngo nayo ya mbese niko kubwira ngo mavide ngo wowe ntacurimbwa nko kuvuga ngo ufite imirizo imbere n'inyuma ngiye noneho icya mbere ngiye nzana hano Geoffrey yavuze ngo ibintu bibera muri iyi nzu yose ugomba kubimenya nubwo no mu cyumba n'inshingano zanjye icyumba ntikiri mu nzu se ugombaga kubimenya maze kubimenya ntangiye no guha amakuru atangiye karekaraga nk'akabumbu katagira nyirako bataye aho ngaho mukibona noneho wagira ngo ni inyama y'imbwa bashirije umukobwa b'inzobe buriya bagira amahane n'inshinzi noneho reka nkubwire nje ko tucambabaje kuko mutari mu kuza kwipimanya naje uriya mvuga ko arabona hari duhuriye nje nawe ubu bwiza bwa jamu abe na mukuru we ntabwo ariko noneho arebesha akajisho kamwe ntabwo ngo arebe reba reba amavi reba amavi reba amavi narangiza ngo araza kwipimanya naje sibyo no kurakara sibyo niyo wafata bariya babiri ukazana n'undi mukobwa wagiye na ba nyirasenge bose ukabaza ukabateranya naje noneho rwose kandi amavi reka nkubwire ndagufasha ugaruka mu rugo uwo mugabo nk'abandi uracya usa neza none nibi ngibi uri kunyitura nta soni ufite ngo amafaranga bayancapuje aba nibo bagucapuje amafaranga ibisa n'ibisambo none se hari ikintu kibibonye mahanga si ifoto gusa turi kumwe hari ikibibonye ifoto muri kumwe nibo baguraga aha niko ari duhuye bamaze kunyiba urabona ngo mutari muri gusomana ako ibintu kandi narabivuze ibintu by'abantu basigaye bafata amafoto y'abantu bakagabanya amafuti gabanya amafuti babyita photoshop sheri ibi ngibi nibyo gukora ubona ndi ikigo cy'abantu batifuza ko nge nawe tugira urugo rwiza niba babiri bikora aba ngabo ni abanzi aba ni abanzi baba bashaka kuduteranya ni abanzi uvuze ngo uragiye naje nugenda kuko ndasigara nubwira gute icya mbere bose watuzanye ntawe uhari icya kabiri umuntu utahitaga kuri bose ngo agere n'ikintu utamupangira kurumva ko nje nawe tuzongera kubona n'ibiryo byo kurya amavi uyu mukobwa ufite umushahara nk'uko urareba amahuri nta nubwo warya ngo uhage uhage ubu wariye se kuzavuga umuntu aje natangiye no guhahamuka kubera ko numva nahahamuka kandi karareshya gute wagira ngo icupa rya mitsingi wumva ryanashizemo inzoga ako buretse reka nkwereke kugira ngo none naryo ritanditseho kugira ngo none umuntu ave hano yishimye sibyo ntabyo kuvuga ngo narahiye ngo nta kintu umuntu akoze urabizi nagukunda reka tumukubite oye ntabwo turimo kujyana kurwana wenda twarwana tumaze gukora ibyo ngiye kubwira nyabita nkubwize no kuri buriya nduwawe urabizi ko amarogi ahenda kandi natekerezaga nk'abantu bakunda bakanakundana kugira ngo tujye n'agasinyatire cyangwa se agasivimine tuzajya twibukira hano mbere y'uko dufata n'umwanzuro wo kugenda twabanza tutuka nawe umuntu mukorere gurabyumva kandi maze igihe kirekire ku buryo nanjye ubwanjye niyemeye noneho no mu mikorere kandi yabita umukuru kora hano banza wumve umva iyo nkureba ukuntu umutima utera genda gaterwa amabuye akumva ubwenge
abantu kuba abantu bageze mu mawazo tugeze rukome dufite n'ubwenge bwo gutekereza ngo se tuzoja he tuzoja gukora he tuzoja kugira gute ngo abantu ngo nibagire ngo umutima ngo kwatera ngo ngi ugire umutima wowe wewe mavide ntiwiyeze ntiwiyeze ugire umutima ariko nanone buri bibazo birarutana ni ikibazo ufite ubu ngubu ni cy'umubiri naho kinda naho kuba erega n'abantu ba muhanda bakabo ariko ubu ngubu umubiri urimo nanjye kandi inshuti yawe yarambwiye mwiteho amafaranga tuyafate neza tuyakoremo business none utangiye kuyanyaka ujya mu ndaya yakureka ikankubwira ibyo byose so kubera wowe kubera ngewe gute hari icyo wambura hari icyo wamburanye narakikuburanye igiki umuntu w'umugabo utagira amafaranga yitwaza ubundi kankubwira ubwo wampa amafaranga nkayarya n'abandi nayakura he wowe wakwima amafaranga akayaguha umunsi wa mbere we ntabwo wayanywera wowe ibihumbi 400 byose ukabinywera ukabimara akubwa ubwenge ni bwoko kikonarengejeho nawe ugomba kumpereza amafaranga yanjye ubice nkankishyura umuntu amafaranga yanjye bitse nsigaye uzi n'ikindi urahindutse tukitwa amajwi dugiye kwitwa mu biro urananiye akumvi niki cakubaziwa niki niki gituma buri gihe ugiye kuntekereza uzi utekereza turi hari ahantu ngo ni umusore mfite umubiri nanjye ndabyuka mu gitondo n'abandi basore ngasanga nahagaze kandi nkiryamye ubwo rero nawe ntabwo wanenganye kandi umuntu yari umuntu kandi mukuru kw'imana mukomeze ibijyanye no mu gikoni buriya bakunda n'ibiryo nyine kugira ikibazo cyawe urambeshya nk'ejo umwana yaje we nikina ibiryo ibiryo nibyo biba byahagaze uryamye se ibyo uvuze byo guhagarara n'ibyo ubushize se nakubajije ngo nijo yarose mubaza sinakubajije aya mafoto ngiye kuyereka abavandimwe bawe bose na famiye yose imenye uburi ahubwo ni wowe udashobotse ntabwo ushobotse ngiye kubibereka byose ndabwira ibyo bintu ushaka gutangira mbabwira uko wavuye ahangaha urira umbwira ko ugiye kwishyura amadeni urava hano cyangwa mve hano okay reka nkubwire noneho reka ngende sibyo ushaka reka ngende irya mukuru narabibonye mbereke muri telefone yanjye mushaka kubera umugore n'umugabo hano mbese wajuje gushinga urugo kuko ntakabari mu kandi ngo ntabwo byakunda kunyura hanyuma aha hari iwawe wateretera n'inzu yawe wubatse muri aya mafaranga usigaze umwera ariko watwumvise nawe ibintu byatangiye ariko umbwira ngo ni ibintu yawe noneho ni kwa kundi mpamvuga ngo anaganiriza umuntu ntuzajye mu ngo mu gihe ari mu gipangu akanatebya buriya abasore tugira n'urwenya cyane kandi urwenya sawa akagapira kawe mu minsi ze dore ibyo nabonye aka gapira kaba kagukwiye ndeba ibyo mvuze uzabyibuka niba ufite ubwenge uyu mavi mbere wararekara amagambo ukora wenyine ngo ngo ugomba kuzana umukobwa ngo uzagakora naho mwisanzure navuga igihe muzabikorera naho muzahurira n'ubundi ikigaragara uri amazi ntacyo nyikumariye njyewe uwitonze ugatuza hano ukicara ngaho ukama amahoro nta kibazo ariko kubera ko amahoro wayaburiye he noneho ukaba utangiye kuvuga ngo urajya no kubivuga muri famiye no kuneza abantu urashaka no kuneza abantu rero ku mafaranga yanjye wowe warayakoreye amafaranga warayakoreye we hari amafaranga wakoreye ese harayo wakoreye si inshuti yawe yayaguhaye
none urimo urayigiramo ibyo ushaka byose reka mubwire ngo njewe mbwira niba umpaze nge nsohoke cyangwa wowe okay reka nsohoke kuko ikigaragara ibikorwa birivugira aske nubwo ukora ibyo ushaka se nawe noneho reka ngende noneho uru rugurugumemo wenyine n'umuhanda ariko ni grafle wa muza niravuga ngakina akazi nanye navuga n'ubwo umuntu ababaye kandi yabona aba n'ukora n'umugisha muri rusange kandi uyu mwana n'umukobwa w'umwana mwiza umukobwa ubyuka saa cyenda gasenga muri niba turi ahubwo na satani muri mutungu ni neza ugasanga bakubise isengesho batukesheje njye ndimo ndabona kereraje kwa kuntu ubu waravukiye n'umuryango udasenga ukavuga ati ibyo bacu batasinze ngenza mbese nashaka Nu, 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 Tap uzicuza nawe kandi bizakugora kubona umugabo muzima nkanje bizakugora kubona umugabo ushobora kuba yakubera umugabo muzima akagutunga akaba afite umugabo ufite amafaranga ubugantunze wowe urantunze cyangwa icyuze no kwirwa nesha umutwe gusa nureba nukomeze asono fiti kukuye ku mihanda wirirwa wangara mu buntu ntazi bu business budashinga nkuzanye mu rugo none ureba ikintu uri kumfata nk'imyanda ngo uri mu bakobwa mu bagore urugo rwawe kandi nka gereza aho guzande kurarya umva nimba ari divorce ushaka ndayiguha ndayiguha byose bishire tuzabona uzicuza ariko nibyo makaro yabaye mikara wafite abakozi babiri you need to see you uko ngiye baramwe mu nge nshunga no gipangu akubwiye shizo nzara ubona kuzimurya kugira ngo usimure mumvuge murebe hano mwese wegutse ubwo bwanwa bwawe busongoye ubwo urabireba ukumvura apfuye hirya gato y'inzu ntuyemo nyine hari umuturanyi voila noneho sinjye hamagara rufonsina wanjye umuturanyi yabaye umuturanyi nanjye nareyobewe banze nsigaye nkunda